yitwa Adora ndi umwuzukuruza wa Reverend ya Mutanga. Sogokuruza bacu turamukunda cyane, tubabajwe no kumva ko Imana yamusaruye. Simvuga ngo namumenye igihe mpumura kubona no kumenya nibwo namumenye. Kandi twabanye umushojo ari umwarimu w'ikanisa kandi ari umwarimu twigisha ishuri. Njyewe niwanigisha ishuri primaire, kwandika no gusoma n'imibare yo gukuba n'iyo guteranya no gukuramo. Twabanye nawe ari umuntu w'umwigisha w'ijambo ry'Imana arebikanisa umushosho. Tubana icyo gihari mu byutse tutwari batoya, ariko yagiraga amasengesho no kuvuga ijambo ry'Imana. Kandi inyigisho ziwe yigishaga cyane, yigishaga inyigisho za eschatologie, akigisha inyigisho z'umwuka, akigisha n'izo kwezwa n'inyigisho z'imbaraga z'Imana. And who is Seiya, the loud voice? And the voice of the great angel. And also the trumpet of God. Those who died in Christ, they will be the one to resurrect first. Hallelujah. Those who will be still alive by then will also be transformed. Hallelujah. Twari tuvuye iwacu mu mibande, batubwiye kuko hari igiterane imushojo, tugira inyota natwe yo kujya muri icyo giterane. Turagenda tugera muri icyo giterane, njyewe ndamubona mba ndanamumenye, ariko kandi we ntiyabashije kumbona, kandi nanjye sinabashije kumwibwira ko twari tukiri batoya. Twababonye gusa bari mu giterane bahaye babwiriza, kandi cyari giterane cyarimo imbaraga nyinshi n'umuriro. Nabo bari bakiri abagabo bakomeye batoya nyine, noneho rero bafite imbaraga z'umubiri bakagira n'iz'umwuka. Twe turongera dusubirayo tujya iwacu mu mibande, tugira igihe kirekire tutabonana. Kugeza ubwo nanjye nagiye nkaba umwarimu ahantu hitwa mu Mitamba. Bukeye igihe cy'intambara ya Murere turahunga, duhungira mu Mushyashya aho twari dutuye hari ku Mutarure, nabo bakaba mu Katekama. Nakuzi kari kaduciye hagati gusa, ariko twari twegeranye aho hantu. Ngaho ahantu namumenyeye neza bwa mbere, kandi numva ko namumenye koko. Physiquement yari umuntu ubangutse cyane kandi w'imbaraga nyinshi, ariko ubwenge nabwo yari umuntu w'ubwenge cyane, kandi wabonaga n'abantu utukiri bato twabona baza guca imanza, ukabona ariko arisomera ibitabo. Ariko yabyuka yafunga igitabo yatangira ko kuvuga iby'urubanza, ukumva atoye ingingo uko abantu wenda bahoreze bazimagurika bagira gute, iwe akamabona urubanza akamara ucati nuku nuku nuku. Kandi ntibasubiremo, ni umuntu wagiraga ubwenge cyane buhanitse, kandi wakundaga gusoma gusoma gusoma. Kandi icyo gihe nyine yahise yemera aba umukristo, kandi ntiyasubiye inyuma. Yeme abantu bari baremeye barasubira basa n'abasubiye inyuma, ariko yakomeje kuba mu ikanisa cyane wenyine. Nuko ibyo bintu niko twamubonaga. Umukozi w'Imana Dawudi Mutanga witabye Imana twamenyanye muri 53. Ubwo nari nkiri muto ntarashaka, nari ngiye kugurisha inka mu rubuga, hanyuma ngarutse ndari iwabo umushojo imushojo
ariho yarayoboye ari mwarimu nje nari nkiri muto ntarashaka hanyuma bukeye mu gitondo bavuze ingoma kwinjira amasengesho ya mu gitondo mutanga namwumvaga mu izina gusa nshitse ndamubona ni wari uyoboye ayo masengesho ya mu gitondo ndamubona nibwo bwa mbere mbona mutanga mu maso yanjye ndamumenya ariko uwe ntiyamenya muzehe yari intware muzehe yaratureze muzehe yatwigishije ubutumwa muzehe yatureze neza cyane cyane muzehe yari imfura yari inyangamugayo muzehe nta kintu na kimwe twigeze tumubonaho turi abana be yaradukundaga cyane cyane none kuba tugejeje kuri uyu mwanya duhaye tuja kuvuga ubuhamya bwa muzehe biratunejeje muzehe so kuvuga ngo nitwebwe abo yabyaye gusa muzehe yari se w'abantu bose atavangura uhereye ku bapfurero umunsi amanuka zino abapfurero barya bapfurero bo kuwa barungwa bararize baja guhera ngo muzehe aragiye nta wundi muntu uzosura kubaho umunyu wo kurunga ya namukuye ibintu byinshi yari umwigisha mu gihe yatusomeraga igitabo cy'ibyahishuwe yari umuhanga muri cyo kandi iyo yagisomaga twaranezerwa mugabo hari igihe kimwe namwibutse ngeze ku bihuha tumaze gutandukana nibuka ukuntu yadufashaga muri icyo gitabo nagisoma nkumva ishyamba mutanga icyo kintu yarakigishaga ngafashwa yari umugabo mwiza ukunda abantu cyane bitari mu magambo akagaragaza n'ibikorwa mu muryango mwinshi mu muryango hageze umuntu utebagara uyu mubyeyi wacu yari afite ba se wabo bavukana na se ariko bari barabaye nk'abana aba ari we ufata itegeko rya famiye akaba ari we uhamagara abantu akavuga ngo naka dore ikibazo afite kandi kugira ngo cyumvikane neza yabaga uwa mbere gutanga kubera ngo abandi bamurebereho yari umunyabwenge muzehe yari umuntu w'ishyaka muzehe yari umukristo muzehe yari umuntu wamenya imana muzehe iyo mwabaga muri kumwe yakubwiraga ijambo ry'imana ku bwinshi ikindi muzehe yakoraga yakubwiraga inama zo kwiteza imbere kuko muzehe imana yari yamuhaye ubwenge bwo muri domene zose yamenya imana ariko agira n'ubwenge bwo mu buzima busanzwe iyo mwicaranaga yagukanguriraga kwiga kugira ngo uziteze imbere yakundaga kutubwira ijambo rivuga ngo udakora ntakarye akatubwira ngo dusenge tunakora kugira ngo twiteze imbere papa yatugabiye inka papa yatugiriye neza papa akakureba akaguhamagara akakubaza uko umeze nta gihe wabwiye kwa papa ngo ugaruke nta kintu aguhaye kandi ntekereza twese uko tuvukana papa yatugiriye neza ndibuka turi bukavu umunsi umwe yaraduhamagaye na gasore ajana n'umugore naje ndagenda n'umugabo aratwicaza aratubwira ngo muri abana baje nkunda ngo ndabakunda muri abana baje none mfite inyana zibiri zishaje mugende ndazibagabiye umwe ajana imwe ubundi yende ni ababyeyi si ababyeyi benshi bakora bene ibyo bintu papa agaburira abantu papa yagiraga imbabazi zimwe zidasanzwe utabona kuvuga papa yaradukundaga abo yabyaye mu nda ye ariko papa urukundo rwe ntirwari rushingiye ku bana biwe gusa yabyaye papa akunda abantu bose mu muhani wacu papa aba inkingi ikomeye mu barota kuri mbundamo
papa akakunda abana bose umwana yazagarira mu muhana papa akavuga ngo ni nzara abantu bakamuseka ate se ni gutwe umwana kwararizwa n'inzara hari umwana w'imfunzu uhari yari umwarimu w'ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana mu buryo yagiye n'ahantu hitwa ikakwende agiye kuri iryo shuri rya Bibiliya ibutinyi ahasanga ba misioneri baba Norvegie yigisha icyo gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana bamwita izina ngo ni ibyahishuriwe Yohana nanje nyuma naje kujyayo mukurikiye nanje nigisha igitabo cy'indirimbo ya Salomo nihema by'ibonaniro banita indirimbo ya Salomo abariho tunakura igitekerezo cyo kuvuga ngo dufungure ishuri rya Bibiliya mu Bijombo kubera kuko twabiganiriye na ba misioneri niho twazaga twohereza abanyeshuri bacu baratubaza batese kubera iki murushya abantu kandi mufite abarimu ijambo rya mbere muzehe Dawudi uvuye hano n'umwarimu rwose ati nta n'abarimu bamuruta nta n'abamwigishije bataho nawe ibyo watwigishije twasanze nawe umwarimu none se kubera iki mutofungura ishuri rya Bibiliya icyo cya iyo nsomye igitabo cya Ufunu n'umuntu ndangisoma kama mbona ipicha yiwe irinjiye muri zamukumburira ku ijambo akunda akundaga kwigisha ryo kwezi nzamukumburira ku ijambo ry'Imana ry'imbaraga z'Imana gukomera kw'Imana iyo nibutse amagambo yatwigishije umunsi twari ku mugorore atwereka imbaraga z'Imana avuga ijambo imbaraga z'Imana muri 25 ukwezi kwa karindwi hariya ku mugorore sinzibagirwa inyigisho yatwigishije za eskatoloji muri 68 turi muri sange ibyo bya mbere gitika mutima ndanumva umutima wanjye nagende ikindi nzaza mwibukiraho nzaza mwibukira ku muryango nzaza mwibukira ku muryango utya wubatse yajagaza akaza kicara akareba uko turi gusenga ndari kwigisha ndari gukora ikintu akabanza katureba twari mu buzutse mu buryo twajaga dusenga ihuduma yarangira umunsi wo gusoza abana bakarira bakanga gutaha kanga gutaha ihuduma ikadobora niyo terme twakoreshaga inyuma akampamagara ndamwibuka ku gatorero haruguru y'inzu ye umubyeyi akambaza ibyo Imana iri kutubwira mu masengesho ndetse akadukosora akambwira ibyo yagera yagenzuye ibyo duhindura arinje ku giti cyanje ibyo nahindura ku muyobozi ari abana dusengana atwigisha gusenga mu buryo twakuze tuzi gusenga icyari cyo dutandukana n'abantu basengeye henshi nkeka ko tutabarushaga umutwaro ariko twari twarabarushije kwigishwa atwigisha gusenga sogokuru namwigiyeho ibintu byinshi sogokuru namwigiyeho urukundo sogokuru namwigiyeho kuvuga ubutumwa no gusenga sogokuru namwigiyeho kugira neza kuko igihe twari duturanye mu gatanga n'abashitsi baratambukaga baje gutambuka akavuga ngo nibace mu rugo nimwanze mubaza abo bashitsi bagiye gutambuka abatazi n'abazi bakabanza bagaca mu rugo ariho twari turi akabasuhuza yari afite urugwiro twamwigiyeho urugwiro twamwigiyeho imirimo myinshi myiza ntarondora ngo nsose yanigishije gukunda ijambo ry'Imana ndarikunda ariko njambo nako ari uruhande runini ari influence y'uburyo najaga mbona hindutse mu maso nibyo aha yavuga kubera uburyohe no gucukumbura ijambo icyo nakwita ko cya gatatu by'umwihariko biragoye ko kivuga nyina adahari muzehe yambereye umubyeyi
ambera umurezi ubona kwita mentor kubumva icyongereza yambereye umubyeyi yari umubyeyi watwese ariko harukuntu yambereye umubyeyi ambera umumenta umujyanama ndetse ambera n'umukocha umutoza umutoza ibyo bintu nta wundi muntu nabikuyeho ku rwego rwe nubwo umuntu yakimbere y'abashumba benshi kandi bafite ibyo badufashije bose ariko nta wundi muntu nakuyeho ibi bintu bikomatanye ko ari bitatu abo umubyeyi aba ambera umwigisha ambera umutoza data nabonyeho ibintu bitangaje tarabonana nabandi data yazagacumbikira kumunda muhara amashuri agacumbikira abana tukaba benshi mu nzu ariko data akaguma akavuga ngo nibagume basi data akavuga ngo muza muteka byinshi abantu barye bahake data yari umugabo utangaje yari umugabo uteye ubwoba ikindi mwavuze ngo cyanta dutangazaga nuko iwe yabwirizaga atateguye habe niyo wamutunguraga ukavuga ngo reka noneho umupime urebe kuko ashobora kubona inyigisho nta mwanya watabaga yiteguye kandi ntiyategwaga ngo wumve aha yavuga asa nk'umuntu utabiteguye icyo kintu cyarantangaje cyane hari mu mwaka w'1999 nibwo yahagurutse kuri Mbundamo aje mwivuga butumwa ndibuka ko yavuye kuri Mbundamo umunsi wa kane ava harya kuri Mbundamo ataha mu rubi kwa Masana ngo ave kwa Masana na gatanu ataha mu Magunda ahantu hitwa ngo ni kugihanama na gatanu nari mvuye ku masomo mutwaza ibintu tuja mu Magunda habaga ikaya y'abasirikare ahantu hitwa kugihanama turahararana nawe avuga ijambo ry'Imana buraca ni posho avuga ijambo ry'Imana ariko nje nsubira kuri Mbundamo kuko hari utuntu twe twari twibagiwe ndagaruka ariko burya ngiye kuri Mbundamo nibwo twakiriye amakuru ko data wacu umukire Matayo Nsengiyera yarangije basukuru ndere ya Mutagata na data wacu Revera Nduwingoma bampa message ngo nishiye sogokuru yo kumwihanganisha kubwo amakuru mabi bamenye ariko banamubwira ngo nimba bishoboka agaruke kuri Mbundamo babantu bakore kiriyo naragiye ni posho nsanga sogokuru yagiye irya muhana w'ababembe musangayo ariko ntinya kumubwira ayo makuru kuko numvaga bikomeye turagaruka nimugoroba turararya mu kaba sirikare ngo buce mu gitondo twicaye mu byatsi nawe akomeza kumbaza wese amakuru ni meza mpita muha rwa rwandiko mubwira na message ndamubwira ngo bambwiye ngo dusubire kuri Mbundamo dukore kiriyo cya data wacu nanje ndambwira nti niko nanje mbibona ijambo yambwiye yarambwiye ngo ufashe isuka ntarebe inyuma arambwira ngo azikomatayo yari yaramenye Imana arambwira ngo yizeye ko ngo azahura na Matayo mu bwami bw'ijuru uwo munsi igishikarite sinabona uko mbivuga habaye umunezero udasanzwe birababaje ko tutazongera kumubona niyangashije umuryango wacu wa sogokuru bose ba anko bose na papa wanjye mukomere mwihangane turabizi neza ko sogokuruza ari mu ijuru ari kumwe n'Imana yakoreye tuzagukumbura Mama yambwiye ko mvuka sogokuru yandeze akamumugisha kandi uwo mugisha ndizera ko nzawukurana tumwifurije urukundo ridashira
turababaye ariko turishimye yapfuye nabi ngo yiririre icyakabiri ntiyagoye abantu ngo agere hahandi yuhagirwa n'abantu twashimye rero ubwo rupfu rwiwe bituma muherekeza n'ijambo ryanditse hariya muri Zaburi 116 murongo wa 15 iravuga ngo urupfu rw'abakunzi ibe n'urw'igiciro cyinshi imbere y'amaso y'Imana. Imyaka yose yabayeho gusa Imana yari yamaze kujya muri ibyo yavuze ngo sinarangura imbinguni Yesu amen yandika. Yari ubutunzi bw'Imana kandi ngo ubutunzi yari yabuduhaye nyine Imana imuduheza nk'impano yo kudufasha ararangiza igikorwa cyiwe naruhukire hariya mu gituza cya Aburahamu. Hari intwari zo kwizera ziruhukiye Mariya bose bayenoki bakiranutse n'abari abantu wa na Abrahamu n'abari bose ba Mose n'aba Yoshua n'izindi ntwari zose intumwa n'abahanuzi nagendera basanze tumwifuriza iruhuko ryiza natwe icyaduha ngo tuzarangize igihe cyacu neza twitwara neza kandi kuva yakiriye Yesu banifi yamye agenda umurongo ntiyagemba pina ntiyigeze ahinduka ibyayishuriwe Yohana ibice 14 umurongo waho wa 13 ndasoma uwo murongo wonyine haravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijanye nabo ibaherekeje. Sogokuru aherekejwe n'imirimo myiza yakoze. Sogokuru aherekejwe nizo yabivye. Sogokuru aherekejwe n'imirimo myiza yakoze imirimo myinshi kandi ndizera natwe kuko tuzayigenderamo kuko yatubereye intangarugero kuzageza natwe igihe Imana izaduhamagara. Twatandukanye na Muzehe na Sogokuru Dawudi Mutanga twatandukanye mu buryo bw'umubiri sinzi babyumvikana ntizosa kubona Mutanga ariko bamutanga barahari nabwira umuryango wanje wa bugufi ngo dukomere twihangane tubuze umugabo w'abagabo tubuze umubyeyi watubwiraga inama zo mu buryo busanzwe zitwubaka watubwiraga inama watubwiraga ijambo ry'Imana turamubuze mu buryo bw'umubiri ariko azakomeza kuba muzima mu bitekerezo byacu ntabwo Mutanga yapfuye yasinziriye yasinziriye tuzongera kumubona rwose nabwira abavandimwe umuryango wacu w'ubugufi ngo dukomere kandi nimba koko twaramukundaga tuzashire mu bikorwa inama zose yatubwiraga shimira Imana kuko Muzehe hatubanjirije natwe turi inyuma tazagaruka ngo tumurebe ariko twebwe tuzamusanga hariya mu buturo bw'ijuru Imana yo mu ijuru ihabwe icubahiro Muzehe icyerekana kuko Muzehe hari intwari kandi cyo tume bahumurika bazaho Muzehe yagiye Muzehe ubwo yaramaze kuvundika yaza kubo atarakoreye Imana Muzehe nuba bagihatakira umubiri akabagora kandi nawe akagorwa papa ugiye wari mfura wari inyangamugayo wari umugabo w'abagabo wari inkingi yacu mubarota papa werekanye urukundo iminsi yawe ntabwo wayipfushije ubusa iminsi yawe wamenye kuyikoresha neza reka dushimire Imana yaguhaye ubwo butwari reka tuzamure icubahiro cy'Imana nubwo tubabaye tutazongera kukubona ariko imirimo wasize tuzakomeza tuyibuke kandi tuzakomeza tukwibuke ntabwo tuzakwibagirwa ibyo dusigiye bizaturera bizadukuza kandi turakuze. Thank you.
Oh, yeah.